Noneho Mana yanjye, ibi ni ibiki ndi kubona? Ese ni wowe cyangwa ntabwo ari wowe? None se teacher, buriya muri makeya ni iki uri kubona hano kidasanzwe? Njye ndarenze. Niko karengeye muri pandagare yuzuyemo inzererezi zasonzwe n'urumogi, uri kumva urenze iki? Nawe teacher, umuntu mukuru uzi ubwenge ugatinyuka ugasebya urumogi n'abantu rutunze kuri iyi si. Umva aho ubwenge bwawe bwazimiriye. Urumogi rutunze abantu cyangwa rwica imibiri y'abantu wakiwetewe? Aha ntuvuga neza uwamuhemukiye, hari impamvu nawe uri kurusebya. Ariko se Erisito, noneho uyu munsi ni ibiki waje wambaye? Kuki wigize ikirara ku ngufu aho muhera muta ubwenge? Ariko ye, n'ubundi se teacher, icy'ingenzi si uko umuntu aza ku ishuri yambaye, ibindi ntacyo biba bivuze ariko. Ariko abanyeshuri mugomba kuza ku ishuri mwambaye iniforome. Byo kuza mwambaye ibyo mushaka ntabwo mubyemerewe. Ariko si teacher, ubundi mbwira, ni iki cyagushavuje kuba naje nambaye gutya? Hari ahantu uri kuribwa? Niko Erisito, uratinyuka ukambwira gutyo ngo ngewe ngo ndi kubabara hehe? Umuntu wihaye nkanjye, urabona ukuntu mba nambaye neza, utwo twenda twe wagira ngo ni imfashanyo y'Abanyakoreya, uri kubona ko ngiye twantera ikibazo? Teacher, gusa ngewe ndumiwe pe. Timba nanjye ni imfashanyo y'Abanyakoreya, wowe se kubigurirwa n'umugore? Umva sito, ujye umenyera so niwe mungana, njye ntabwo ngana nawe. Basi nyine naho yaba ari umugore ubingurira, ntabwo byari ngombwa kubinyurira n'abantu bose bumva.